muri uyu mwanya mwiza tubanze dusenge Imana tubone kumva ijambo ry'Imana. Mana turagushimye mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu, tugushimiye imbabazi zawe watugiriye iminsi yose iherereye inyuma, wabanye natwe uraturinda. None uyu munsi tugarutse mu nzu yawe kugira ngo twongere tugeze kuba duteze amatwi ubutumwa bwiza turuka mu ijambo ryawe, kugira ngo amagambo yawe arusheho kubaka imitima yacu kandi atubere inkomezi kugira ngo tubashe kunyura muri iyi minsi mibi. Ubane natwe rero abagiye uri hano, kandi ubane n'abaduteze amatwi hirya no hino, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amina. Imana yacu ishimwe cyane. Nshimye Imana kuko yongeye kuduha uyu mwanya mwiza wo kugira ngo twumve cyangwa se dusangire ijambo ry'Imana. Ubwo nari hano bushize twavuze ku nkuru za Yeremiya mu gice cya 33 tuvuga uburyo yagiye ahura n'ibihe bikomeye, tuvuga ko yari umuhanuzi wagiye ahura n'ingorane nubwo yari umukiranutsi ku Mana, ariko uko yagiye ahura n'ingorane z'abantu yabanaga nabo n'abayobozi na rubanda ntibamwemere, agira ikigeragezo gikomeye cyane, yemwe biviramo gufungwa, ariko Imana muri ibyo bibazo byose iramubwira ngo ntabaza ndagutabara. Uyu munsi tugarutse kujya kuvuga amagambo yenda gusa nayo, amagambo twasomewe muri Zaburi ya 77 guhera ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 21. Ni Zaburi ya Asafu. Asafu yari umuririmbyi, yari umuhanga mu bintu by'indirimbo igihe cy'umwami Dawidi n'igihe cy'umwami Salomo, kandi yari akomoka mu Balewi, mu Mulewi. Yari umuhanga rero mu by'indirimbo, aririmba indirimbo ari yanditse muri Zaburi ya 77. Navuga ngo ni indirimbo y'amaganya, ni indirimbo y'amaganya. Nyitekerejeho nsomye, ntekereje n'igihe cy'ubushize amagambo twaganiriye, ndebye n'ibyo turimo tunyuramo muri iki gihe hirya no hino, usibye na Covid iremereye abantu, iremereye n'isi, hari n'ibindi abantu banyuramo hirya ya Covid birushya imitima, birushya imibiri, bivuna abantu imitima yabo. Ubwo rero naje gutekereza intego y'aya magambo, ndavuga ngo ibihe bigoye tunyuramo si ibyo kutubabaza gusa, ahubwo ni ibyo kutwigisha no kudukomeza ku Mana. Ntabwo ibigeragezo, ntabwo ingorane abantu banyuramo, ntabwo ziba ziziye gusa kubabaza umuntu gusa, ahubwo biza no kugira ngo byigisha abantu kurushaho kumenya Imana. Iyo urebye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4 w'iyi Zaburi, ubona uburyo uyu muntu w'Imana Asafu yaririmbye iyi ndirimbo, akandika iyi ndirimbo, atangira avuga ati ndatakira Imana n'ijwi ryanjye, ndatakira Imana n'ijwi ryanjye, nayo irantega ugutwi. Ku munsi w'umubabaro wanjye nashatse umwami Imana, nijoro nategeye amaboko sinacogora. Umutima wanjye wanga kumarwa umubabaro, nibuka Imana ngahagarika umutima, ndaganya umutima wanjye ukagwisaya. Iyo wumvise aya magambo y'uyu mwanditsi, bikwereka yuko uyu muntu yari afite ikibazo gikomeye cyane, yari afite ikibazo gikomeye cyane, yari afite ingorane zimugoye. Ntabwo ahangaha Bibiliya itwereka ngo yari ari mu kihe kibazo, kaba ari akarengane yarengwaga n'abantu ntabwo tubizi, ariko tubona yuko yari mu kibazo gikomeye cyane, cyari ikibazo kimugoye. Atakira Imana, tubona ko yasenze, tubona ko yinginze Imana amanywa n'ijoro, yarasenze, yaramburiye Imana amaboko, ariko ndayamubwira ngo ntabwo Imana yigeze isubiza ikibazo yari afite. Mwene data nteze amatwi, ndayamubwira ngo ibi bijya bibaho rwose. Umuntu akagira igihe kimugoye, ugahamagara Imana, wayihamagara Imana igasa nkaho yisha amatwi, igasa nkaho itakumva, igasa nkaho itari hafi yawe. Ariko ibi bibaho, ibi bihe bijya bibaho mu buzima bw'umuntu, bijya bibaho. Kandi nanyango nongere mvuge iki, ntabwo ibi ngibi bibaho ku buzima bw'abantu bamwe, dore ko rimwe na rimwe abantu bajya batekereza ngo ingorane, amakuba, ibyago bizanwa n'ibyaha. Siko kuri. Imana ijya yemera k'ibibazo, k'ingorane, kw'imibabaro igera ku bantu kabone naho bakiranuka. Ahangaha dufite ingero zifatika rwose muri Bibiliya, aho abantu bakiranuka Imana yatangiraga ubuhamya bahuye n'ingorane. Fata urugero kuri Yobu. Nushaka urebe mu gice cya 7 umurongo wa 6 tugeze ku murongo wa 7, yagize ibibazo bikomeye cyane. Murabizi bya Yobu, abana bamushiraho, ubutunzi bumushiraho, umubiri umushiraho, abantu n'umugore basa nkaho amuretse, inshuti ze ziraza, muzazibona abitwa ba Elifazi n'abandi baraza bamugeraho,
batangira kumushinja ibyaha, ntibumva yuko bo bakumva yuko ingorane arimo zidashobora kuza umuntu atakoze icyaha. Ariko ahangaha bigaragara ko nayo nawe yari amaze gusa nkaho atentebuka, yari afite ibibazo. Iyo usomye iyo mirongo kuwa gatandatu kuwa karindwi, umuntu burya avuga ati iminsi yangira yita yihuta nk'ikibohesho cy'umuboshyi w'imyenda, akavuga uko ishira nta byiringiro. Ibi byose bikwereka umubabaro yari afite. Rero ibi ngibi ni ibihe bijya bigera ku muntu wese. Ku murongo wa karindwi y'usomye avuga yuko hari n'aho ngo ijisho ryanjye ntirizongera kubona ibyiza ukundi. Ibi bikwereka yuko yari yihebye. Ibi bihe bijya bigera ku bantu bikabihebesha. Nanone icyo nyango nkwereke, iyo usomye mu gitabo cyo kubara igice cya 11 umurongo wa 12, ubona umuntu nka Dawidi nka Mose. Mose yari umuntu w'Imana, Imana yamukundaga, yari umuhanuzi wavuganye n'Imana imbona nkubone barebana, atari ukumva ijwi gusa ahubwo barebana. Barabanye n'Imana yagendanye nayo. Ariko igihe cyarageze Abisirayeli baramwitotombera, bitotombera ibiryo, bashaka amazi n'amanu, asenga Imana, akabibwira Imana, Imana igasa nkaho itafite igisubizo cyihuse ku kanya, kugeza naho Mose avuze ariko n'igihe wabyaye aba bantu. Mose aratinyuka abwira Imana ati Imana, aba bantu n'igihe wababyaye, igihe wababyaye ngo ubone kuntegeka kubaterura, ubone kuntegeka kubahagatira nk'uko umuntu abambatira, nk'uko umurezi cyangwa se umubyeyi abambatira umwana yabyaye. Urumva ayo magambo Mose kujya kuyabwira Imana byari ibintu bimukomeye, nawe ari mu gihe kitamworoheye. Mwibuke ba Eliya. Eliya yari umuhanuzi ukomeye cyane. Ubushize nigeze kubabwira ngo yari umuntu Imana yahamagaye kuza gukonfrontinga cyangwa se guhangana n'ubuyobozi bwariho. Yari umuntu ufite ikintu cyo gushira amanga. Ariko igihe cyarageze nawe ibibazo bimaze kumubera ibibazo, amaze kwica abahanuzi ba Bali na Ashera. Nusoma mu gitabo cy'Abami cya mbere, igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 19 ku murongo wa 4, uraza kubona Yobu Eliya ahunga Imana, ahunga Zerubabeli, ahunga Yezebeli umugore wa Ahabu, ahunga akagera aho ajya munsi y'igiti cy'umurotemu akicaraho bikamuyobera, akavuga ati byomba Imana ndabizi. Ageze ahabwira Imana ngo Mana ndarambiwe, yisabira gupfa, abwira Imana ati ndarambiwe, ikiruta nuko wankuraho. Rero icyo nshaka kuvuga ni iki hano, ibi bintu Asafu yanditse hano, iyi ndirimbo ya Asafu twese bitugeraho, wabyanga wabyemera, twese bitugeraho. Kandi ntago biza kubera ko ari ibyaha gusa. Ntago rero ibi byose bigera ku bantu kubera ko bakoze ibyaha, ahubwo hari igihe Imana ishima yuko icyo kigeragezo, icyo cyago kikugeraho kugira ngo kikwigishe kandi kizigishe n'abandi bazakurikiraho. Imana ikemera kugukoresha nka materiel didactique kugira ngo n'abandi binyuma yawe n'abandi bazafashwe n'ibyakubayeho, bazafashwe no kuzasohoka muri icyo kintu ugikiranuka, abantu babona inyigisho. Ntago rero ibi bizanwa, ntago ibyago bizanwa nuko abantu bakoze ibibi gusa, bakoze ibyaha. Iyo usomye ku murongo wa 5 n'uwa 7 haratwereka ko uyu muntu yarushijeho gushaka Imana, yewe ngo yibutse n'imirimo ye ya kera, ndetse ngo yibuka n'indirimbo ye yagaririmba nijoro. Yabaga yibutse ibihe byiza yigeze kugirana n'Imana. Reka mbabwire bene data, ibyo nubwo yabyibutse ariko byose byabaye ubusa, bihinduka. Anavuga ko yageze aho ngo ahinduka nk'ikiragi kubera umubabaro. Ni ukuvuga ngo uyu muntu w'Imana yibutse ibyo bihe, natwe tujya twibuka. Hari igihe uhura n'ikibazo kikagutindaho, hari igihe uhura n'ikigeragezo kikagutindaho, ariko ukibuka ko hari igihe wigeze kuvugana n'Imana, ukavugana nayo bikakorohera, wayibwira ikakora, wayisaba ikakumva, wayitakira igatabara. Ariko hari igihe kijya kigera wabwira Imana igasa nkaho idahari, wayitakira igasa nkaho iri kure yawe. Nibyo byabaye kuri uyu muntu w'Imana. Hari igihe biza ukiyiriza ubusa, ugataka, ugasenga, ukazamuka imisozi, ukajya mu butayu, ukajya no kurara ku kiyaga, yego bamwe bashyira n'ibirenge mu mazi. Ariko ikintu cyaje kizanywe n'Imana, icyago cyaje kizanywe n'Imana kubera icyo ishaka, ntabwo ibyo byose bikuraho umugambi w'Imana. Icyo kigeragezo kikugumaho, icyo cyago cyawe kigumaho mpaka kimaze kukwigisha kigasoza icyo Imana ishaka. Ku murongo wa 8 n'uwa 10 ukomeje ugasoma, hari ibibazo bitandatu byanteye kwibaza ibintu bikomeye cyane. Uyu muntu Asafu amaze yageze hasa nkaho rwose abihiwe n'isi, abihiwe n'ubuzima, ajya imbere y'Imana nko kwiyahura, areba ngo ese umwami azaduta iteka, ntazongera kutwishimira ukundi, imbabazi ze zagiye rwose iteka ryose. Ese isezerano rye
ryapfuye ibihe byose. Imana yibagiwe kugira neza kwayo, umujinya wayo utumye ikingirana imbabazi zayo. Urumva bene ibyo bibazo nawe wabyibaza iyo ugeze mu bikomeye. Aha ngaha rero bitwereka ko ikibazo cyari kimaze kurenga, cyari kimaze kumurenga rwose, cyari kimaze gutuma atakaza ibyiringiro. Atangira gutekereza ko Imana yamwibagiwe, ko Imana itita ku byo abamo, ko Imana itareba ubuzima anyuramo. Ese mwene data unteze amatwi kuri uyu munsi, ese waba nawe warahuye n'ibibazo bimeze bitya bikagutera kwibaza bene ibyo bibazo, bikagutera kubaza Imana ibibazo nk'ibi, kandi hari ikindi gihe yigeze kubana nawe? Hari igihe bijya bitugeraho bikatwibagiza ko twigeze kubana n'Imana, bikatwibagiza ibindi bihe byiza twigeze kujyana n'Imana, bigatuma duhangara Imana tukayibaza ibibazo. Bishobora kuba uburwayi, bishobora kuba ubukene, bishobora kuba igihe nk'iki turimo cya Covid, ukavuga uti none iki cyo kizarangira, cyabaye simusiga, ni ukwipfira, ugasanga ufite ibibazo nk'ibyo ngibyo ukabibaza Imana. Ariko humura, rero kuvuga ngo humura, Imana yabanye nawe cya gihe, Imana yabanye nawe mu bihe bikomeye, n'ubundi zabana nawe. Hari igihe rero ibi ngibi Yesaya yarabyanditse nabwo Abisirayeli bitotombye nk'uko Yesaya yarabihanuye. Mu gihe usomye mu gice cya 40 cy'ubuhanuzi bwa Yesaya, ukareba ku murongo wa 27, uhasanga amagambo yo gusubiza abantu baba bafite ibibazo nk'ibi ngibi. Uhasanga ibisubizo by'ibibazo nk'ibi ngo yewe Yakobo, Isirayeli, niki gitumye wiganyira ukavuga uti Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza? Mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, irambirwa ntiruha, ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije ikamwongerera imbaraga. Ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, ngo abasore bazagwa rwose. Ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire mwene data unteze amatwi, nubwo haba hari ibibazo, nubwo haba hari ufite ibikugoye, ndagira ngo nkubwire ngo Imana iri inyuma y'ibi byose, iri inyuma y'ibyo bigeragezo, iri inyuma y'izo ntambara urwana. Imana izi ibibazo unyuramo, Imana izi ubukene bugutera, Imana izi uburwayi bwawe, Imana izi ikigeragezo umaze iminsi. N'iki gihe cya Covid-19 kivugisha abantu amangambure, Imana irakizi, izi ko tuzakibamo, izi ko tuzagisohokamo. Imana rero iba ifite impamvu inyuma y'ibyo ngibyo byose birimo bitubaho. Iyo usomye ku murongo wa 11 wiza buri twasomye, ukageza ku murongo wa 12, yewe niyo ukomeza ukanakomeza hirya ukajya kugeza ku murongo wa 21, hari ikintu gikomeye cyane Asafu yakoze, yanditse hano muri aya magambo. Asafu yibutse gukomera ku Imana hamwe n'ibyo bibazo. Yisomye guhera ku murongo wa 11, aravuga ngo maze ndavuga nti ibyo ni indwara y'umutima wanjye. Mbega natekereje yuko ukuboko kw'iburyo kwisumba byose guhinduka. Yatekereje ko ukuboko guhinduka kandi kudahinduka. Nzibutsa abantu ibikomeye Uwiteka yakoze, kuko nzibuka ibitangaza byawe bya kera, kandi nzibwira ibyo wakoze byose, nzita ku bikomeye wakoze. Yesu nashimwe cyane. Uyu muntu w'Imana amaze kumera atyo, amaze kubabara, amaze gutaka, amaze kubaza Imana ibibazo nk'ibi, ntiyabona igisubizo, ariko aza gusubiza agatima impembero, yibuka gukomera kw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Yibuka gukomera kw'Imana, yibuka imirimo Imana yakoze, yibuka ibitangaza Imana yakoze. Aha ngaha muri iyi mirongo twabonye yuko yibutse imirimo Uwiteka ikomeye yakoze, yibutse ukuboko kw'iburyo. Yesaya yarabyanditse mu gice cya 48 ku murongo wa 13, aravuga ngo ukuboko kwanjye niko kwabambye ijuru, ngo kandi ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwashyizeho isi, niko kwaremye isi n'ijuru, ngo kandi iyo mpamagaye isi n'ijuru byose biranyita. Bene data bakuru, ndagira ngo mbabwire ngo mu bibaho byose ntitukibagirwe ibintu Imana yadukoreye. Yongeye kwibuka imirimo ikomeye yakoreye mu gihugu cya Egiputa. None ku murongo wa 16 turaza kubivuga. Umunyarwanda yaravuze ngo intandaro yo guhemuka ngo no kwibagirwa. Burya utangiye kwibagirwa ubu uri hafi guhemuka. Ntitukibagirwe rero,
Ntitukibagirwe niyo ubana n'umuntu ukibagirwa ineza yakugiriye uragize umuhemukiye. Noneho n'Imana yacu ariko bimera. Iyo twibagiwe imirimo yayo yakoze mu bihe byatambutse, dutangira kwibaza kubiriho none, bikadutera kuyivaho. Reka dukomere ku Mana yacu. Ku murongo wa 17 kugeza ku 20 turabona yuko yibutse uburyo Abisirayeli bageze ku nyanja, ababisha babo babakurikiye, ngo amazi yarabarebye ngo arabatinya. Amazi yarebye Imana arayitinya, ngo atanga inzira kubera ko Imana ari kumera. Iyi Mana amazi yarebye akibwiriza akamenya ngo aba bantu n'ubwoko bw'Imana, Imana imiragendera hagati muri bwo, amazi akibwiriza agatanga inzira. Ngo Imana yakoresheje ibintu bitandukanye no gusoma aho ngaho. Uraza kubona ubone imyambi, ubone imishitsi, ibi byose ngo amazi yababereye urukuta. Nimuza gusoma muraza kubona yuko yababereye ibikuta hepfo no haruguru, ngo ubundi abantu b'Imana bakambukira humutse. Aha ngaha uyu muntu w'Imana yibutse izo nkuru, yibutse ayo mateka, atangira gutekereza ku Mana. Noneho amaganya yavamo, ava muri iki gihuru cy'amaganya, ava muri izo ngorane zimugose, atangira kwibuka imirimo y'Imana yakoze, atangira kwibuka yuko ubwo Imana yakoze ibyo n'ubundi izongera igakora ibindi. Iyo usomye mu Kuva igice cya 14 ku murongo wa 21 kugeza ku 22 ugakomeza ubona uburyo Imana yagendanye n'ubu bwoko, ababisha babo babakurikiye ku nyanja itukura. Mose akarambura inkoni ategetswe n'Imana, amazi agatanga inzira bakambuka. Iyo ukomeje ugasoma uraza kubonamo hano imyambi, ubone imiyaga, ubone uburyo imvura yaguye. Aha ngaha Imana yakoresheje ububasha bwayo itegeka amazi y'ikuzimu arazikuka ajya kurengera Abisirayeli. Nubwo n'ubusanzwe hari mu nyanja, Imana itegeka amazi arahagarara ku bubasha bwayo, aba bantu barambuka. Ibi rero nibyo uyu muntu w'Imana yibutse, aravuga ati rwose nibutse imirimo yawe, nibutse imirimo wakoze, nibutse imirimo yawe, nibutse ukuboko kwawe kw'iburyo icyo kwakoze. Asafu yibutse uko Imana yarambuye ukuboko kwayo kugatsemba ababisha bayo mu gihe bari bakurikiye ubwoko bw'Imana. Ibi ngiye bamaze kubyibuka, ibyari amarira, ibyari amaganya, ibyari kuboroga atakira Imana, yibaza bya bibazo bitandatu twabonye, ngo bimuhindukira kuramya Imana. Haleluya. Bene data bakundana, njya mbabwire ngo iyo twibutse iby'Imana yakoze, tukibuka imirimo yayo tukayitindaho, ibyari bitugose byigirayo, imibabaro yacu yigirayo, uburwayi buroroha, ingoyi zacu zirabohoka. Mwibuke Paulo na Sila bari mu nzu y'imbohe, ngo bibutse Imana, bibuka imirimo yayo, bararirimba, baririmbye ngo buzura umwuka, barasenga, maze ngo n'izindi mbohe bumva kuririmba kwabo, ngo kandi iminyururu yari ku maboko yabo iradohoka. Rero mbabwire bene data bakundana, nubwo ibibazo biba bihari, nubwo uyu muntu w'Imana yari afite ibibazo, kandi n'urugero rwiza twarubonye, ngo amaze kwibuka imirimo y'Imana yakoze mu bihe byatambutse, maze ngo imibabaro ye ihinduka kuramya. Ndagira ngo nsoze ne gufata umwanya muri nsoze nkubwira ngo wowe mwene data unteze amatwi, ndagira ngo nkubwire ngo Imana ni umukozi w'umuhanga, ijya yemera ko ibigeragezo biduhindura, ijya yemera ko ibigeragezo bidutura, kandi ikigeragezo nacyo iyo cyaje ni umwarimu mwiza, kuko aho kigusize ntabwo aho kigusanze ntabwo ari kigusiga, aho kigusanze ntabwo ari kigusiga. Iyo kigusanze uhagaze neza kiragukomeza kikakwimura, iyo kigusanze uhagaze nabi kirakuvana aho kigusanze, ntabwo kigusiga aho kigusanze. Ibibazo Asafu yari arimo, ibyari bimuteye bigasa nkaho bimuhumisha amaso, amaze kugera mu kigeragezo kimaze kuba igitangaza, kimaze kumubera umusozi, cyamuteye kwibuka Imana. Yibutse Imana arayinezererwa, yibutse imirimo Imana yakoze biramunezeza. Ibyo bimutera gufata umwanya wo kubitekerezaho, birangira iyo ari imibabaro ihindutse kuramya, ibyari amarira bihindutse indirimbo. Oh haleluya. Icyama nawe mwene data uteze amatwi uyu munsi, ukibuka iby'Imana yakoze mu minsi yatambutse, ukibuka intambara Imana yarwanye mu ruhande rwawe, ukibuka imisozi Imana yakuyeho mu ruhande rwawe, ukibuka ababisha bawe Imana yatatanije, ukibuka inzara Imana yakumaze, ukibuka ubwambara busa Imana yagukuyeho, ukibuka uburwayi yagukije mu bihe byatambutse. Maze ibi ngibi biriho uyu munsi ntabwo byaguherana, ahubwo warushaho guhanga amaso ku byo mu gihe cyashize, ukahindukirira Imana, ukayisobanukirwa, ukayiramya. Ndakubwira ko niba hari igihe wigeze guhura n'ibibazo nk'ibi bikakugora, cyangwa se n'ubu niba ufite ibibazo bikugoye, wibuke ko hakiriho Imana, ya Mana yabanye natwe, ya Mana yabanye nawe, ya Mana yakurengeye. Umenye ko uyu munsi yakurengera. Yobu igihe kimwe amaze guhura n'ingorane, ibintu bimushizeho mu gice cya 2 ku murongo w'10 mu gitabo cya Yobu, umugore arazamuka ati ariko wakwihakanye iyo Mana uyizirikaho ngo bigende bite, yihakane wipfire. Ku murongo wa 2 wa 10 mu gice cya 2 iyo baramusubiza ngo ubaye nk'umwe mu bagore b'abapfapfa,
ngo twaba twarahawe ibyiza biturutse mu kuboko k'Uwiteka Imana tukanga ibibi. Imana yacu idufashe cyane. Aha ngaha Yobu ni urugero rwiza. Nubwo yari arimo kugeragezwa, nubwo yari afite ibibazo, ariko yibutse imirimo ya kera, yibutse Imana uburyo yabanye nawe, yibuka ibyiza byose yamuhaye, bimutera gukomera ku Mana. Aravuga ati Imana yari icyo gihe n'ubizakomeza kubaho. Reka rero ku murongo wa 21 21 nsoza, inzira y'Imana yari mu nyanja, niko hariya hatubwiye. Reka dusoma ayo magambo mwumve. Ku murongo wa 20 ngo inzira yawe yari mu nyanja, inzira yawe ngo inzira zawe zari muhengeri, zari mu mazi yisanzuye, ngo ibirenge byawe ntibyamenyeka. Ndayo mwumva ya magambo. Inzira z'Uwiteka Imana zari ziri mu mazi. Abisirayeli ntibabibonye ko inzira z'Uwiteka ziri mu mazi. Babonye ko inzira z'Uwiteka ziri mu mazi ariko amazi yigabanije, ariko ubutabazi bubonetse. Ariko igihe bari bafite ikibazo, igihe imisozi yari ibagose, igihe ingabo za Farawo zari zibatugirije, ntabwo bigeze bamenya ko Imana ica inzira mu mazi abantu bakamba. Aha rero Asafara abyibuka ati inzira zawe nibutse n'inzira zawe ko zari mu mazi. Arongera akavuga ati ibirenge byawe byari muri ayo mazi yo mu nyanja, ariko ntibyamenyekana. Ntabwo ababisha bigeze bamenya yuko ibirenge by'Uwiteka Imana biri mu mazi. Ntabwo babimenya ari uko ngo Uwiteka Imana ngo yitamururiye mu gicu, ngo maze ngo yitamurira mu nkingi y'umuriro n'igicu, ngo arabaseka, ngo aseka ingabo z'Abanyegiputa ngo zirangiza icikamo igihugu. Barangije bashaka kugerageza guhunga, ariko ntibyabakunda kuko inziga z'amagare yabo zakuweho, ngo ntiyabakibasha gukururika. Imana itegeka Mose arambura ukuboko hejuru y'amazi arabarengera. Ifarashi n'uwihetse barengerwa n'amazi. Abisirayeli babiboresha amaso. Aha rero ibi nibyo uyu muntu w'Imana yibutse. Abyibutse ibyari ibibabaro ye bimuhindukira kuramya Imana. Ese wowe mwene data unteze amatwi, bimeze bite muri igihe cya none? Ntiwaba uri uganyishwa n'ibiguteye, ntiwaba uriho umutima n'ibinyuramo. Reka ngusabe werekeza amaso yawe ku Uwiteka, uhange amaso yawe Imana, wibuke ibihe bya kera twanyuzemo, wibuke ibihe bya kera Imana yagiye ibana nawe, wibuke ubutabazi bwayo, wibuke uburinzi bwayo, wibuke igihe kimwe abisha bakugose, wibuke abapfuye iruhande rwawe ugasigara, wibuke ukuntu wari umeze mu minsi yashize, wibuke ubutabazi bw'Uwiteka Imana bwabanye nawe. Maze no muri iki gihe cya COVID, no muri iki gihe abantu bibaza, no muri iki gihe business zifunzwe zidakora, no muri iki gihe abantu benshi, nijoro nahoze numva kuri televiziyo abantu bavuga ngo bari bakina betting, bavuga ngo ibintu byabo byarapfuye, bahombye amamiliyari n'amamiliyari y'amafaranga. Ndagira ngo nkubwire ngo wibuke yuko Imana yagutunze cya gihe, n'ubu ngubu yagutunga mwene data, n'ubu yakubeshaho, kandi nkubwire ngo iracyari yaba. Igihe kimwe Yesu yigeze abwira abantu, arababwira ngo muri Luka 21 ku murongo wa 28, arababwira ngo nimubona ibyo bihe birimo bibegera, mukabona ariko bimeze byatangiye kugaragara, ngo muzubure imitwe yanyu, ngo murarame murebe hejuru, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kuri bugufi. Reka mu gihe nk'iki ngiki bene data bakundwa, natwe mu bibazo tunyuramo, mu ntambara duhura nazo, turarame turebe mu ijuru, tubure imitwe yacu, turebera amaso yacu tuyerekeje mu ijuru, duhamagara umwami Imana, duhamagara umwami wacu Yesu Kristo wadupfiriye akaducungura, tumuhamagare tumubwire ngo dutabare muri bibazo, kandi azadutabara. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Reka nsoze mbashimira mwese kuntega amatwi, kandi mbinginga kugira ngo mwe guheranwa n'ibibazo, mbinginga kugira ngo twe guheranwa n'ibibazo. Ibi bihe turimo bizarangira dushingiye ku byo Bibiliya ivuga hirya no hino mu bice bitandukanye, tukabona uko yagiye ibana abantu bayo, natwe izabana natwe, no mu biteye ubwoba izabana natwe. Murakoze. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Reka dusenge. Mana, nongeye kugushima, ngushimira amatwi yose yumvise iri jambo, ngusaba kandi kugira ngo be kumvira ijambo gusa, ngo rice mu gutwi rihiguke mu kundi, ahubwo baryumve barizirike ku nkingi y'imitima yabo, kugira ngo ibihe byose bajye barushaho kwibuka ibyo wakoze mu bihe byatambutse, uko wababereye Imana mu bihe byatambutse, uko wari uri Imana cya gihe, n'ubu niko wari uri, nk'uko wamwanditsi yabivuze ngo uko yari ari ejo n'ubu niko ari, kandi ko azahora iteka ryose. Ntuhinduka rero, natwe turi abagabo bo kubihamya, twarakubonye mu bihe bitandukanye, n'ubu twiringiye kuzakomeza kubana natwe. Icyubahiro kibi cyawe, ubane natwe kandi uhaze kwifuza ku mitima yacu, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha.